Nici nu asta. Hai bine, mă vinca, ucenta. Hai, nu, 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 Sasha, o cu bana prima cu zinga. Fatna. Fatura de aia. Nu mă, nu mă asco. Dar nu mă asco. Nasul, dar nu șa. Nu pare să dubă cu o jambă din plus. O bana nu am mai mult om cu. Mă gândi. Ei, ora să apun cu. Ora să apun, ora să apun. Ei. Asta. Akubundi mama uramugabo waraye hano nuwa he re umuntu kubonye iki gitondo uvuye guherekeza basi uto twubashye ntubana baturanye batureba ariko mbabaze nimwe urumva mwabaye inkumi uburyo mushaka kunshegaho shana nakugize je nayo nzi ko agize ari ubungubu bwa mbere gusa ndakubwiye ngo buri munsi araza oya ntabwo bishaka sibyo oya mama mama bireke rwose na mahoro se mukandati mahoro nayo paste n'ubusanzwe mwisi ntabwo tujya tubona amahoro yuzuye ubuze ko umugabo ataraye muri urugo no kugeza isaha atarahagera ntazi yayo mu minsi ishize nahuye nawe mu gutumaho mbonye nta gisubizo mpita ntekereza ko yaba ari bagiye kukubwira kadusoma ijambo ry'Imana umwanya muto usengere Imana izagushoboza kandi izakemura ibibazo byose hahirwa umuntu wihanganiye umugerageza ko namara kwemerwa azabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda ndagira ngo none uce bugufi ngusengere Imana kugira ngo irusheho kugufasha. Imana nyirijuru turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo kubw'uyu muja wawe ufite ibigeragezo kandi ni wowe ujya uneshereza abantu bawe nk'uko nawe ubwo wanesheje ibigeragezo ndinginze kugira ngo umurengere umufashe kubwa Yesu umukiza wacu. Amen. Imana iguhe umugisha. Pastor urakoze cyane urumva nduhuye. Imana iguhe umugisha. Hanyuma rero katugende tuzasubira. Sashimwe Ngakunde Ariko reka mubaze kandi usubize Ndagira ngo menye umubano ufitanye na mukiwanje Umudamu wawe turasengana ndamuyoye Nta wundi mubano udasanzwe dufitanye Nawe Yesu yamugutumyeho Yamenye ko bari mu isi bose kandi nawe ubwawe bari mu isi Ndimo se Yesu akuntuma haranze Arakuzi cyangwa mu mwabiraye anyumvira ikimwaro gose no kunyuka inabi kugira ngo ntakubaze iyo waraye wo urindubatsaho ndara cyangwa ucunga ncungaho ndara njye ndumwana hari ibero nyo umwe none umugabo ne wemera kurara mu gasozi kuko atari umwana ariko dokter rero none reka mubaze kandi nako wende sibyo byose simba mvuga ya baba ndaga mesago we ariko mesa aho buragaragaye
Gwese kitagaragaza ko hari kwa Dorothea ni. Tambese. Yezaho kunyita Dorothea? Eh. Ubusa amazi nangira yibagira. Ubonye kushwegira. Ahubwo so ya Kristo nabi yaza kukwita mukaduhije. Dore ibi byose ni pastor ubintera mwirirwa mu cyumba cyane nako mu cyumba cy'amasengesho ngo nkimwongo murashaka ntuzi. Pastor umusanze mu cyumba. Mfampeka. Ubunana mukukurikiza jyawe none hangaho ubutuvugana. Mbiko mbikore none hatudasubira tubire. Nuga shakisha impamvu ari kumuntu akubwiye amakosa. Cacaka. Kangu mo vomba kaka kubat kwa nemo. Hangi niya, nemo asunjeri. Aku mo vomba kiri. Unjezaha neza neza ndenda kukuruka. Pega ni vifuti, naringe zengo ninjeo, naringe ukubaza no kunuwa mizahu. Kamere mire. Ego. Mo vomba kiri. Ibifuti byawe dosha. Cyane kubwira ihanga habyibura nibwo nabona nagira amahoro. Ukambira hanga ukagenda neza neza burundu sinzongera no kukona mu maso yanjye. Nkaje he? Ugatumuka nabuze ufite abavuye. Cyangwa nzagutobora mu maso. None no sigaye meze te muri iyi minsi. Ndenda gusabye umusamvira hanga aho ugende rwose. Sinyi gukeneye mu rugo rwanjye ngewe. Kamureke nigende. Ashatse. Murana ubona n'abashatse mu rugo cyangwa nashatse ngenza wagira ngo ntintuze. Ako mama uzi igihe maze niga baranyirukanye. Ura papuro na hari ikintu bimutwaye. Ngira gutya namubwira ngo amemine rivare ngabona arabyitarugije. Nta nubwo ashaka no kubyumva. Hako wowe ubona satara ahindutse. Ah, ahinduka iki? Papa nabwo yigeze ahinduka. Ahubwo mbere nibwo yari umuntu mubi. Ubu ngo bamaze guhinduka yabaye mu mwiza. Nimba ari mwiza se katamine rivare ngo nje kwiga. Iya kubwiye ngo ukora iki? Wowe ukora kiriya. Ni kuvuga ngo ukora negative y'ibyo yakubwiye. Reka rero ujyuhura na gaba. Hako kubera iki musigaye muryana namwe? Nimba rero kuma minerivare bimunanije. Nanjane mu kazi ka ncakira kazi cyangwa reke nje kukwishakira. Ngaguha kazi. Ama kazi nyine. Utangiye gushaka kazi wiga sinya 5. Umva. Nakubwengaho nagashaka wose nago nakabura. Ariko gura byumvishe mama. Ariko se ureke aho ngaho ko musigaye muryana mwe bwanyu mfite kibazo. Ako mama ubwo byumvishe. Urumva? Ubusi. Ugashaka he? Hanza wasa abantu bafite abantu bose bahakaze aho nabura kazi. Ntariga nabo ndi namubi. Ha guri namubi. Njye nakeneye kujya kwiga dore igihe cyose kimaze ndyamye ahangaha muri iyi nzu. Ureke nkujyane ku ishuri. Njyewe ndashaka ko kuma minerivare rwose nkajya kwiga nk'abandi bana. Hakose uburaje bugasanga ndyama amafaranga nayibagaho cyangwa. Amafaranga muba munyaka buri munsi urabona nayo kure. Erega ndi hafi kurangiza. Nuko urushatse wa mudufaranga duke nkajya kwiga nkarangiza nk'abandi bana. Ubu amafaranga nayo mfite yose nayakoresheje mu kikoni. Ntabwo nabo bakijemo igikoni. Nuno cyangwa buri munsi wajya ngo ndeka kuma kacira amafaranga. Ku buryo wabura n'udufaranga dukeya two kuma nkajya kurangiza kwiga. Ariko ibi nibikira, urangiza kwiga nk'abandi se ngo bimarire iki? Nta mafaranga afite ntayo nabona. Genda ujye kubwira nyoko arebe uko aho yayakura. Mama wirirwa yicaye aha ngaho nayakura he? Ayibage. Cyangwa ngaho none ujya kuyapagaza. Nayakura hehe se ahubwo? Ceceka. Amafaranga se ngo ya diplome yabyi buri zanjye akamara. Siyo kuzagira umugabo akamara. Bagize. Kinesheje n'umurongo kiza kimbura amagambo. Siyo ko wagira ngo hari njyewe. Ngukumbuye cyane nyine. Oh, shana ndagukumbuye vraiment ndagukumbuye rwose. Navuye ku ishuri kare no munsi. Eh. Twanyirukanye. Eh. Amafaranga y'ishuri. Zose ko iki gihembwe nigeze nyishyura. Eh. Wa rwose ndayagwa ku kibazo. Ntakiri kibazo.
Aga nzakwibuza. Nanjye. Ndagwa ni mukoroba rwose. Ntugira ikibazo urara witeguye ejo uzanjya ku ishuri rwose. Seri, vitez. Namoro. Namoro cyane. Iminsi myinshi? Cyane kandi. Eh? Abona kwishura gufashe neza. Nase komeza iminsi n'igo bwo gukora namfashe neza. Ah, ntacyubaye. Abona gasatsi amatama eh ibiboko. Eh, nzi kutameze nk'ubushize. Amasomo. Amasomo nakibazo. Kugira ko nyina arwane ukana wundi nagenda. Okay. Wari wambwiye yuko ukeneye amafaranga y'ishuri. Nari nayakuzaniye. Nakoze shiri. That's why I love you. Okay, urishimye? Cyane. Okay. Wige neza? Nawe. Eh? Urasigana cyangwa turazamukana? Usubiye ku ishuri? Oya, ngiye mu rugo ntabwo nsubiye ku ishuri nzaje ejo mu gitondo. Okay. Okay. Nakugeza imbere nta kibazo. Mia makuru ni cyane na makuru ni meza buke sigeye mbonuza kwiga rimwe ngabona undi ni waje shase subizi ko papa yankurinjira ku murima yanye myamye bivare neza nanu kabyeyi ubu yarebe neza kugiza ukuri iyo mwatsa amafaranga itambwira ko yubakishije igikoni yakurutishije igikoni narume ubu nyine sigeye nari cyutiye nabuze icyo navuga imana koza nuko nakumiro pe cewe byibuze ujya kwiga shani nanjye njyewe nyine ko nguko nyine shoze ugasoze ko ari Jackson ndihira shana we mbona naki n'abarifu cyayese ntacyo afite nanjye ndabibona ko nyine icyo mu matawa yankuye Jackson aba yagerageje kabisa akagikora niyo mpamvu nyine nanjye nkubwira ngo biraho none se ko mbona iwanyu ntacyo mubuze mutameze nk'iwacu mama wawe kuki atakwishyurira shana ukareye ino nzira igukanga mama nta kintu aba yitaye mu mashusho no kubona ibihumbi ijana ntitumenye n'ukuntu byagenze ni Mr tuyashyira mu mataje uko numva natandukaniye na papa waba banjye menya barutwika ntibyoroshye aha nakumiro gusa njye nayo n'urugero baba bari kuduha sha nyine rero njye yerekanye
Cerundi naje kugusura hano nsanga n'abazano bagiye abana barambira ngo sinzi baza hano werekeje. Ewe nari ngiye kureba abahinzi. Mese mumeze mute. Turaho gaho gaho izuba riratwisha. Izuba ni ibiri hose rega ntabwo ari ibyanyu gusa. Mbonye mwebwe imvura yaguye. Aha. Nimuhumurerega namwe buramuzayibona. Bara natwe ni igihe kitaragera agiye nkigera izagwa. Umva rero makurata. Urabizi ko usanzwe uri inshuti yanjye. Nari naguhamagaye ngira ngo ngire ikintu nkubwira tuganire. Unsigaye numva amakuru acicikana hirya hino hangaho muri karitsiye. Avuga yuko umugabo wanjye ashobora kuba asigaye ajya mu dukumi. Oya. Kabaye n'ukuntu yiyubaha. Ntabwo yabikora. Kubera iki umuhakanira ushingiye kuki? Wese baramufashe basi. Cyangwa